Ungoreno byari biri mo bibangamirije bindegiri kuba zakura zina yoriki kinjini giza igitaka ngombwa ruko batumye indi mashini giza igitaka ubu ngubu ikabari nayo yaje gutanga ubwo bufatsa bakaba bafitikije yuko wende ngo haje mira gatatu bisobora kwihuta no kugera no kuri babantu kwa byakoroha barumbaje pese bangira abantu bo bimeze bite irumbitana barategereje nabo nkuko nabandi bose barangaha bategereje cyane urumba ko umuntu nyine ufite umuntu we umaze iminsi itatu munsi y'ubutaka icyo muganira bakubwira yuko abatuye nta cyizere bagifite cy'uko bashaka kuvamo ari bazima kereke hahandi nyine hanyagasani imana ikora ibitangaza byayo none ubuyobozi hari icyo bwavuze kinyongera Jean Pierre cyangwa se icyo baba bizeza abaturage bimeze gute ubuyobozi nyine bukomeje gahunda yo gukomeza kubihanganisha no kubaganiriza bababwira yuko nabo batabagiye kure babari hafi na cyane ko inzego z'ubuyobozi ntibaryama haba nijoro haba ku manywa nabo baba bari aha ngaha inzego z'umutekano usanga bose iki kibazo cyabahangayikishije bahagurutse nyine kuko ari ikibazo ubona ko kinakomeye cyane ikindi wenda ni uko n'inzego z'umutekano n'inzego z'iperereza ubona ko nazo zahageze zirahari bari gukora iperereza haba mu baturage mu bayobozi batandukanye urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugenda baganiriza buri muntu kugira ngo babashe no kumenya na wa muntu nyiri kirombe cyangwa se n'andi makuru yimbitse kuri iki kirombe ubwo wenda mu minsi iri imbere naho kugira ngo hazamenyekane birambo cyangwa se bagatanga ibyavuye muri iryo perereza bagiye bakora none Jean Pierre tugana ku musozo hari imashini yoherezagamo umwuka kugira ngo byibuze bibe byakwizerwa ko baba bakibona umwuka bimeze gutera cyangwa iyo mashini nta nubwo yigeze ikora nyuma y'uko ikirombe kiridutse cyaje kiguye kuko iyo ngiyo yoherezagamo umwuka ari uko bakora nyine kuko icyo kirombe kikimara kugwa ibya bitaka byaramanutse bihita bicitiyo yafashaga kujyana umwuka muri cya kirombe birumvikana kuko n'igice cyayo kimwe nabonye baranakizamuye ikindi kirimo indani nyine aho abo bantu bari yemwe n'insinga zoherezagamo umuriro w'amashanyarazi kuko ngo harimo amatara kugira ngo babone byose byaracitse bivuze yuko iyo mashini y'umwuka ntiyigeze inakora kuko yakoraga ari uko barimo bakora none iyo kiyo yaracitse urakoze cyane ndagije imana ubu urakomeza dukurikiranire uko ibikorwa by'ubwo butabazi bigenda duhindure ingingo twerekeze mu burasirazuba bw'igihugu aho abakorera ndetse n'abatuye muri centre ya Rukomo mu karere ka Nyagatare bavuga ko babangamiwe n'imyanda ikurwa muri iyo centre kuko ikimoteri cyajyaga gikusanyirizwamo iyo myanda cyafunzwe kandi kompanyi ishinzwe gutwara imyanda ngo ijyane mu kimoteri rusange cy'akarere ikaba itabikora uko bikwiye inkuru irambuye turegezwaho na Olivier Tuyishimire ubundi mu myaka nk'itandatu ishize santere ya Rukomo uherereye mu murenge wa Rukomo yagiraga ikimoteri cyayo cyihariye cyakusanyirizwagamo imyanda ivuye mu isoko rya Rukomo ndetse no mu mazu y'abaturage ariko nyuma cyaje gufungwa kuri ubu kitagikoreshwa ngo gikusanyirizwamo iyo myanda birateza ikibazo kiremerezwa cyane n'imyanda ivanwa mu isoko rirema buri wa gatanu w'icyumweru kuri iki kibazo abaturage bagaragaza ko ikibateye inkeke cyane ariko nubwo ikimoteri kitagikoreshwa ngo n'imodoka iza gutwara imyanda byibura bakusanyijwe hamwe iza kwitwara rimwe na rimwe bityo bagasaba ko inzego zibishinzwe zagira icyo zikora kuri iki kibazo bemeza ko kibabangamiye imyaka yashize cyarakoraga kiza kuzura aha hirya hari umugabo wabatije ikibanza cyo kuba bayironzemo kugira ngo indi modoka ize kuza kuyipakira yikuye hariya ko imodoka iza rimwe na rimwe ubu cyarahagaze kubera ko n'imbogamizi kubera ko urabona abanyamujyi hano bose kugira ngo bazabone muri bipanga aho bashyira imyanda birabagora ariko iyo bayijyanaga hirya iriya urabona ko ari kure y'umuhanda ntabwo byateza n'akavuyo ntibyateza n'izo ndwara zisanzwe mubidukoreye mukatugirira ubuvugizi bakaba ikidukorera cyangwa bakagisubizaho byaba ari byiza ntabwo kigikora mwatuvugira bakakigarura kuko imodoka ntabwo iza buri munsi yanjye nyuzamo imyanda ikaba myinshi agaruka kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague avuga ko nyuma y'uko habonetse ikimoteri cy'akarere kiri mu kagari ka Rutaraka mu murenge wa Nyagatare hafashwe icyemezo cy'uko imyanda yose y'akarere igomba gukusanyirizwa muri icyo kimoteri rusange bityo ko icyo cya Rukomo kitazongera gukoreshwa icyakora uyu muyobozi yemera ko kompanyi yahawe isoko ryo kugitwara imyanda yaha Rukomo buri wa kane hari igihe tubahiriza amasezerano bityo ko icyari ikibazo kigiye guhabwa umurongo aho rero tuboneye kampani ijyana imyanda mu karere ka Nyagatare ubu ngubu
iyo kampani igenda ijya ku rugo rwa buri muturage hanyuma ikagenda yegeranya imyanda ikayijyana ahandi kuri imyanda ni ku isoko rya Rukomo bivuze ngo iyo kampani ijya Rukomo buri wa kane ntabwo byari byabayeho kampani yigeze kugisiba niyubahiriza wa musoko wa kane twabasabye yuko byahagarara ntibazongere gusiba umunsi bagomba guteganya ko bagomba kujyana kiriya kimoteri kubera ko cyakoreshwaga tutarabona uburyo bwo kujyana imyanda ariko uburyo bwabonekeye tukaba twarabonye kampani ijyana imyanda nta mpamvu yuko twakomeza gukoresha cya kimoteri iki kimoteri cya Nyagatare kimwe muri bibiri by'icyitegererezo biri mu ntara y'iburasirazuba kuko ikindi kiri mu karere ka Kayonza ku rundi ruhande u Rwanda rufite icyerekezo cy'uko mu mwaka w'ibihumbi 2035 imyanda yose izaba ibyazwa umusaruro aho kugaragara nk'umwanda gusa tugarutse kuri iki kimoteri cya Rukomo mbere ko gifungwa abaturage nabwo bajyaga bataka ko kibateza umunuko kubera ko cyari kibegereye cyane kuba harabonetse ikimoteri rusange cy'akarere bigaragara ko aricyo gisubizo kiramye cy'imyanda yose iva Rukomo n'ahandi mu karere igisiga akaba ari ugukurikirana uburyo bunoze bwo gutwara iyo myanda ikagezwa muri icyo kimoteri rusange Olivier Tuyishimire mu karere ka Nyagatare.